Impamvu ubona amavuriro menshi Satani aba yarayigaruriye, akaba atagera ku ntego, cyangwa se ugasanga nta n'ikintu na kimwe ashobora kugeraho mu ntsinzi y'ibyo kuvura, ni uko abantu benshi bavura ibimenyetso by'indwara. Arahinda umuriro, arababara umutwe, araruka, arahitwa, ubwo buribwe bakaba aribwo bahangana nabwo. Ibindi ukagenda ugahangana, ugakomeza ugahangana nabyo, n'ubundi bikazagaruka mu gihe gitoya. Ahangaha umuja w'Imana aravuze ngo mu gihe umuntu ahuye n'uburwayi, ni ingenzi kumenya cyane akamaro k'imirire. Rero bavandimwe kandi inshuti muri mu bihugu bitandukanye, haba muri Afurika, mu Burayi, muri Aziya, muri Amerika, Canada n'ahandi, muri Australia, aho waba uri hose udukurikira, menya neza yuko indwara ivurwa bishingiye ku cyayiteye. Igihe cyose uzaba utaramenya neza ibitera indwara ngo ubyirinde, igihe cyose uzaba utaramenya kumenya ngo ibi bintu bigira uruhare mu gutuma ntakira ngo ubyirinde, uzagenda ukoresha imiti, uhindurirwe imiti, ahubwo bisoze wishwe n'imiti. Impamvu ubona amavuriro menshi Satani aba yarayigaruriye, akaba atagera ku ntego, cyangwa se ugasanga nta n'ikintu na kimwe ashobora kugeraho mu ntsinzi y'ibyo kuvura, ni uko abantu benshi bavura ibimenyetso by'indwara. Arahinda umuriro, arababara umutwe, araruka, arahitwa, ubwo buribwe bakaba aribwo bahangana nabwo. Ibindi ukagenda ugahangana, ugakomeza ugahangana nabyo, n'ubundi bikazagaruka mu gihe gitoya. Ahangaha umuja w'Imana aravuze ngo mu gihe umuntu ahuye n'uburwayi, ni ingenzi kumenya cyane akamaro k'imirire. Rero bavandimwe kandi inshuti muri mu bihugu bitandukanye, haba muri Afurika, mu Burayi, muri Aziya, muri Amerika, Canada n'ahandi, muri Australia, aho waba uri hose udukurikira, menya neza yuko indwara ivurwa bishingiye ku cyayiteye. Igihe cyose uzaba utaramenya neza ibitera indwara ngo ubyirinde, igihe cyose uzaba utaramenya kumenya ngo ibi bintu bigira uruhare mu gutuma ntakira ngo ubyirinde, uzagenda ukoresha imiti, uhindurirwe imiti, ahubwo bisoze wishwe n'imiti. Impamvu ubona amavuriro menshi Satani aba yarayigaruriye, akaba atagera ku ntego, cyangwa se ugasanga nta n'ikintu na kimwe ashobora kugeraho mu ntsinzi y'ibyo kuvura, ni uko abantu benshi bavura ibimenyetso by'indwara. Arahinda umuriro, arababara umutwe, araruka, arahitwa, ubwo buribwe bakaba aribwo bahangana nabwo. Ibindi ukagenda ugahangana, ugakomeza ugahangana nabyo, n'ubundi bikazagaruka mu gihe gitoya.